Ese bambira ukundutse zehe mukunzi wanjye kuzikira wowe nkunda kuzika ibitekerezo byanjye bihora kuri weho ni iki kiguteye kugira ngo mbabaze uyemeze kunsiga muri aka ka mwanya ndabona amasaha agenda intambuko nukuri ndabyumva ndumva agahinda ariko se sinibumvisha ukuntu waba ugiye ukaba ugiye unsize kandi uzi ukuntu twabanaga ndumva ku bwanjye nakwicara hasi nkarambya mu muhanda nkarira ariko kubera ko hari benshi bifuza kubona mbabaye bifuza kubona nshavuye nkikomeza nkakomeza umutima kugira ngo hatagira uncishamo ijisho ese kubizi kuri icyomoro cy'umutima wanjye ukabihogoza rimoze iyo nabaga nshavuye cyane kandi ugahora hafi yanjye maze ukandinda kubabara habe na gatoya ese ni iki kiguteye kunsiga ndumva ikiniga kibaye cyinshi ntago niyumvishaga ko ibi byaba numvaga naratomboye marayika murinzi ibuka twadutoma naguteraga ibuka twatuzina wanyitaga sheri na switi byarabaye indirimbo ukajya ukunda kumbwira ngo ayiraviyo maze nanjye nkumva ndishimye ese ndire nshavure cyangwa mbabare oya ntago nemera ko ibi ngibi byaba ari byo ahubwo byashoboka kuba ndi mu nzozi.